Ariko iyi match ntacyo ivuze kuri twebwe. Twebwe turi gutegura derby, niyo mpamvu n'abafana baje hano wabonye ntabwo ari benshi cyane bisanzwe, bitewe n'uko nk'uko bari basanzwe bazi, hari abategereje kuzaza kuri derby, hari abakinjira. Ariko twebwe iyi match ntabwo ituraje ishinga, turaje ishinga na match ya APR ku itariki 23. Kandi urabona ko ubu turi gushaka igitego, turakibona ntarirarenga. Niyo mpamvu rero ngomba Ariko njyewe ndashaka Marayi- kubwira abafana ba Rayon Sport, nako ni n'abakunzi, ntibacike intege ngo ni uko tubanje igitego turatsinda, kandi n'igikombe cy'amahoro tugomba kugiterura twishimye. Urabona nanjye nahinduye ingamba. Hari abafana bari mu ntara benshi, mwana, benshi bari mu ntara za Rusizi. Mwana, no gusuhuza umufana ukomeye cyane uri Rusizi, mu karere ka Rusizi, witwa Emmanuel, n'abandi bose baba bari kumwe n'abari hano bose n'abahuriga. Turi mu myiteguro, turashaka igikombe cy'amahoro, man, hashize igihe. Ariko Marayi, Gorilla iramutse igutsinze yaba iri kurushaho kugusatira kugukura ku mwanya wa kabiri mu ikipe zo mu Rwanda. Ntabwo byagutera impungenge ko n'ikipe ya APR mufitanye umukino ku itariki 23, muwutakaje gusohokera igihugu byaba birangiye? Erega gorora amagambo, man, ntabwo ari Gorilla yaba intsinze, naba nsinzwe n'abateguye. Nese Gorilla yaba intsinze gute? Ni kwa kundi, man, bavuga ngo usibye ko no kuntsinda ntabihari, wimbwira ngo uramutse intsinze gusa nyine nababara. Si ubwo wowe reba imyaka ishize nta gusohoka, nta kishama, ni danger. Imana yo mu ijuru nayo itureberere, yituyaheraho mu ijuru, iduhe ibyishimo, iduhe gusohoka uyu mwaka, iduhe n'igikombe rwose, ibyumve. Ngewe guhera uyu munsi ninaha ndiyiriza iminsi 3, ntabwo njya mbeshya. Imana irabizi, imbabarire nayo inyumve, ntacyo njya nyisaba ngo ikinyime. Marayisubiramo ako kantu, guhera uyu munsi. Ndakubwiye ngo guhera uyu munsi mvuye kuri Pele Stadium, ubwo nzatangira ejo, ngomba kwiyiriza iminsi 3. Imana yo mu ijuru irabizi, ntacyo njya nyisaba ngo ikinyime. Niyo yandemye, niyo yanshyize ku isi, niyo uzi uko mbayeho, nayo inyumva irahera mu ijuru impa igikombe cy'amahoro, nzasohoka uyu mwaka kandi ntwaye igikombe cy'amahoro, nkubise igikona nishimye. Mbo Marayi, mu mibare Rayon Sport ntabwo ijya ibasha kubura igikombe cy'amahoro imyaka 2 ikurikiranye. Ikibura umwaka umwe, undi ukurikiyeho ikagitwara. Ubu ufite icyizere? Oya, icyizere ndagifite cyane ko erega man, n'igikombe cy'amahoro meruka menye ko ari hari ingingo wakimpaye. Hari ingingo rero ngenda mwizeye kuri finale agomba kumpa igikombe cy'amahoro pe. Ndabyizeye hamwe n'Imana, hamwe n'abafana n'abakinnyi, nabo barabizi ko aricyo kituraje ishinga. Mbo Marayi, iyi myambaro yawe isobanuye iki? Ariko imyambaro isobanuye iki ko numva mwayibajijeho? Kwambara ikanzu ntabirenze. Ndi umukobwa ngo nose kwambara ikanzu hari ubwo ndi umuhungu se ngo nacinga amabere? Ikanzu ndayambara no mu rugo ngo ndayambara. Kandi noneho cyiza nambaye ubururu n'umweru. Ewana. Iyi kanzu nayidodesheje i Burayi, we yaje mu ndege. Oya se? Ego, koma. Yageze mu Rwanda ryari? Urabona amapeti ariho? Ewana. Urayabona? Ayo marake asobanuye iki? Urayabona neza? Aya maraka? Aya maraka asobanura igihe Rayon Sport yajyaga mu matsinda. Hari umuntu wandiye urwara ati: "Rero ubukwe bwa Kabananga bwari bwari kuri 2, mwarabusubitse." Ati: "Noneho mwabwimuriye kuri 23." Ati: "Niyo mpamvu waje wambaye iyo kanzu." Oya, nta bukwe bubiri. None se wakoresha ubukwe bubiri? Uzarebe niba ufite abana b'impanga, urareka umwe agakora ubukwe ejo, undi akabukora nk'ejo bundi, nk'uyu munsi. Ntabwo ese ubundi ibyo bya Kamananga ntabirimo, man. Njye mfite imyiteguro yanjye. Marayi, tugaruke ku ikipe yawe. Urayirebye na harimo abakinnyi hafi ya bose bari kugana ku musozo. Nkawe nk'umukunzi wa Rayon Sport, kubaha ikaze bakunzi bacu. Turi kuri Kigali Pele Stadium ahari kubera umukino uri guhuza ikipe ya Gorilla ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Aka kanya rero igice cya mbere kirangiye ari igitego kimwe cya Gorilla gitsinzwe na Rutonesha Hezbon. Turi kumwe na Marayika, murabona yahinduye, yambaye ikanzu nshya. Marayika, umeze neza, ikanzu nziza, imisatsi, ntabwo wisize irangi. Ibi nahora mu ishusho imwe nkuko nitwa Marayika, mba ngomba guhindura. Ndetse nahora mu irangi, mu bundi buzima busanzwe mba ngomba guhindura nkambara ibindi bisanzwe, ariko bijyanye n'ibara ry'ubururu n'umweru rya siporo. Ikindi cya kabiri, ndi kwitegura derby, ndi kwitegura guterura igikombe cy'amahoro. Nturebe ubu ngubu ngo ni uko Gorilla imbonyemo agatego kamwe, ariko nabirenze. Ndayishyura mu kanya. Urareka umwana akarya, akabanza agahaga, nyuma warangiza nawe nk'umupapa wamuhahiye, warangiza ugakoramo. Niko gahunda zimeze. Mbo Marayi, igice cya mbere gisa nk'ikigana ku musozo. Gorilla imaze kugutsinda igitego gitsinzwe na Rutonesha Hesbon. Muri kare twa twabonye line up Kwizera Olivier arimo, ariko match igiye gutangira tubonye yanyujijwemo umurongo. Mwebwe nk'abakunzi ba Rayon Sport mubyakira mute kubona impinduka za Kwizera Olivier muri rusange? OK muvanda, abakinnyi bacu, abakinnyi turabafite pe, ariko twebwe twabaruhukije, twanze kubarushya muri makeya, ariko barahari, bari kuri bench. Man, match iyi match nta n'ikintu ivuze. Wenda hari icyo ivuze bitewe n'uko dushaka ku shampiyona itararangira. Mwataka ukomeye, Rayon Sport ntabwo ijya ibura umukinnyi uzwi n'isi nyine uruta abandi. Niyo wafata bose ukabakubura bakagenda, haza abandi bakitwa Rayon, kandi tugakina tugatwara ibikombe. Abo nasigarana bose, abo ubuyobozi buzahitamo bazabasigarana, nta kibazo. Nabo nibo batureberera ubundi, noneho baze bashyiremo abandi. Shampiyona itaha tuzaba turyoshye, mwana. Murakoze cyane. Feza, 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 tereka. Nariyakiriye. Baraga bazajya ko. Feza, ngo bimeze bite? Ni sawa. Mba igice cya mbere kirarangiye, Gorilla igutsinze igitego kimwe, ubyakiriye gute? Mana yanjye, none se ari igice cya mbere, match yarangiye. Reka dutegereze ibiri imbere, match turaza gutsinda. Aho turi muri derby cyane cyane, kuko ibi ngibi igikombe twarakibuze, ntacyo n'ubundi tuzafata. Ahubwo tugiye ejo bundi kuri 27, ni kwa kundi bataza n'abasifuzi biba. Ariko uyu mukino ufite ikintu uvuze, kuko inyuma yanyu hari Kiyovu muri kurusha inota rimwe. Ufite Ubyakira ikintu ute uvuze? Muramutse Nibyo. Ufite ikintu uvuze, kuko nituramuka tugize dutsindwa cyangwa se dutakaje hano, Kiyovu igatsinda igakina, urumva ko tutazasohoka. Ariko kubera Imana byose birashoboka, turaza gutsinda kubera Imana. Ndabizi hari ingingo rega nawe ababireba bose, si umugabo ntabizi, kuko narabizi ko ino match, kuri iyi match, urumva iyo turamuka dutakaje cyane, iyo dutsinda, urumva genda nta n'ikintu. Ese ubwo yaba agikora iki muri Rayon? Mwebwe abakunzi n'abafana ntabwo mwatunguwe no kubona Kwizera Olivier atabanje muri iki kibuga? Byantunga, kuko no muri line up mu gitondo nari nzi ko arimo, ngiye kubona mbona pasi, biranungura, ariko nta kidasanzwe, nta gace karimo. Aba Rayon byabarenze, byabarenze, byabarenze kabisa, barakaye, baremye ibintu by'amatsinda. Abamama barakaye. Uwo bita Misi yasimbuye hari ingingo, yabaye umutoza, byamurenze, sinzi. Contre-attaque! Contre-attaque! Rayon! Contre-attaque! Ouais! Gira amahoro!